Bizaza mu minsi iri imbere, reka tuzanze tubitegure. Natangiye gusaba agahushya ngo nzaze muri kiriya cyumweru. Aya buretse uzagasaba mu cyumweru kiri imbere. Umuntu uri kubinkorera neza. Ndagiye ndaza babirera buriya. Kuriya abantu ukajya umuvuga mubyara ntanabimenye, kuko n'uriya wundi ntabwo ari uwe, kandi kubera ukuntu ubikunda nzakubyarira agahungu, chéri. Eh, nuriya buriya ntabwo ari uwe. Chéri, urabyumva ute se? Ewa, nashaka nkubwize ukuri. Sha, nabonye benshi ariko wararenze pe. Mbese nanjye ubinkorera neza pe, ahubwo bizarangira twibaniye burundu kiriya nkeka, n'ubundi ni wowe ubinkorera. Gahunda ni ukwibanira. Nubaka hariya i Remera, mfite inzu, ariko mbona yarangoye cyane, ariko gahunda tugomba kuzigira vuba nyine tukibana. Nirangira tuzajya tubana. Vuba vuba vuba. Binyizeze. Ahubwo igihe tuba tumaranye nyine, nkaba hari ukuntu umuntu aba areba nk'umuntu bitewe n'ubwiza afite, ukareba nyine ukuntu ukumva ukeneye kuba wakishimana nawe nyine. Ibyo bintu rero rwose ushaka kumbwira? Ntabwo nizera se? Ndakwizera yego, ariko nyine aka kanya guhita uvuga ibyo bintu se, harabona hari ukuntu dushobora kubaho ugasanga urankatiye, ariko ubanza unyumve. Ndabyumva, umubiri ni umubiri, ariko aka kanya ubu tuvugana nta nubwo biriya bigenda bitinyuka, ariko byibuze buri bucye ubukwe vuba, ndabikwijeje. Gazi yarashize, nagira ngo nyine Oya, rekera rekera, si ubizi ko iwanjye nta kibuze se? Ngaho ntacyo mbwira, ni kuri iyi nimero ya yindi nzi. Ya nomero yanjye. Bite se urangana? Bigenze bite se? Unjyana n'ihene, unjyanye he noneho? Hehe se? Habaye iki se? Eee, mbwiramo kabisa wanjye. Chéri, bite se? Yawa, ni byiza kazi, ndabona noneho wambaye neza kurushaho kabisa. Mbese ngo wari nkora manini akantu k'utumoto se, ngo bimeze bite? Sinikumva. Oya chéri, uretse mbyirebere wikivuna. Yawapi, uretse ko ntabwo ndimo ndaza kukubwira, namara kugenda hari ibintu yaraje kutuganiraho. Unaniwe nk'uko numva nananiwe kabisa. Jambe, njyewe meze neza. Ese bikanze iki se? Kariya kagabo meze bite sawa? Kariya kagabo k'akadage bimeze bite? Baby, narambiwe nanjye, ndaje. Ese bite bya kadage sister, bimeze bite se? Baby, none mu kadage chéri kuneza abakada bakiriya nacyo. Koze bimeze bite mwana? Ese ubundi mureke mbabazi. Bimeze bite ko numva hano? Reka mbabazi, hano habaye ubukwe, ni ikirori, ni iki hano, byagenze bite? Akadage nayo ni we maniga. Pipi, ubundi we ubwo hano urahabaza iki, bimeze bite? Turashije none. Sister, nshonesha mani, ntabwo ndi gufata neza. Ako mwenda barengana, ibyo nkubaza, hano habaye iki? None wowe n'uyu murazanye se? Chéri, bimeze bite? Bimeze bite? Ngo chéri? Eh? Gafifi ebyiri ni ibiki? Eh? Ni ukuvuga ngo Nta kintu nshaka kumva na kimwe. Wowe nawe ngo chéri, ngo chéri? Oya, njyewe muransobanurira. Ati se baby, waretse nkasaba agahushya nkaza ngo nkoya, ngo nkoya, ngo baby, ngo nta kibazo, umeze neza se, ko numva ngo ngigumire? Ni ibi ngibi, ni ibi ngibi. Uvuga ngo Ni ibiwirwamo. Ese ni ibiki none ko nari gufata fresh? Baby, nsobanura neza. Uyu ni we mugabo wawe? Yego. Uriya se? Uriya mupfana iki, bimeze bite? Nsobanurire. Uyu nguyu wambwiraga? Eh? Uwo ni umugabo wanjye. Sibaye. Gasingingi. Uyu se Kadage vipi? Kadage imeze bite? Imeze bite kwa Kadage? Akishikoma kushayo kalitsina dutuka, bimeze bite? Twumvikane mwana. Ntabwo kwama. Bo ndabona hano ngaha ino nzu irimo abagabo batatu, kandi ikibitera ntakibonye. Wa mugore we, nta kintu nataguhaye, zaniduranywa ibiki byose, umpamagara ati: "Chéri, ama iPhone ndakugurira." Ikintu rero musabye, nta kintu natagukoreye. Nabonaga nagiye mu kazi mvuga ngo ngiye guhahira umugore wanjye, nsanze unaniye. Wakomezanya n'uriya mugabo, wakomezanya n'uyu nguyu, ntabwo bindeba. Kuba umugore wanjye birakunaniye. Sohokera mu- Abona baranyirukanye, kandi ujya umbwira ko nkunda, wambabaye ukareka koko tukijyanira. Rero ngewe nawe njya murana n'indaya, sibyo? Nuba ari ukuteye, umwe babiri Chéri, baba. unyisindaya. Saba ntabwo ibyo. Chéri, unyisindaya nase urigendeye. Soma ntabwo nzi kuvuga, sister. Arapfa. Be si wambwiye ko wubatse, waretse koko tukajya Njyana nawe n'abana yawe. Chéri, sinkunda koko. Be chéri, chéri, wambabariye koko. Baby, wambabariye, ibyo nakoze ndabyemera, ariko mbabariye. Chéri, wambabariye koko, subizi ko ngukunda, wambabariye tukaguma. Ntabwo njya mbana n'indaya.